Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje gukurikira gahunda za TV1 twinjira mu mwanya w'amakuru ku buryo burambuye na makuru agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Hari abaturage bo mu karere ka Kayonza begereye ahacukurwa amabuye y'agaciro bavuga ko babangamiye n'itsinda ryiyise imparata ryiyemeje kwiba ayo mabuye rikubita rikanica uwo riketse ko yabatanga amakuru y'ibyo rikora ku buryo abaturage bagize ubwoba n'uwo babonye kubitwa batinya kumutabara. Abaturage barenga 200 bo mu murenge wa Musanze mu karere ka Musanze baravuga ko umubitsi w'ikimina cyabo agiye kubarisha nabi iminsi mikuru nyuma yo gutorokana amafaranga yabo angana na miliyoni 17. Naho bamwe mu baturage bo mu murenge wa Gacaca na Cyuve yombi yo mu karere ka Musanze baravuga ko babangamiwe n'inama z'inteko z'abaturage zitangira zitinze bigatuma zirangira nijoro. Naho hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Peru inteko ishinga amategeko yarayeguje Perezida Pedro Castro imusimbuza wari Vice Perezida we Madame Dina Boluarte wanahise aba umugore wa mbere uyoboye iki gihugu. Mbaye ikaze muri aya makuru ku buryo burambuye ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Gentille Igiribambe Uwase. Hari abaturage bo mu karere ka Kayonza begereye ahacukurwa amabuye y'agaciro bavuga ko babangamiye n'itsinda ryiyise imparata ryiyemeje kwiba ayo mabuye ku buryo ngo rikubita rikanica uwo riketse ko yabatanga amakuru y'ibyo rikora ku buryo abaturage bagize ubwoba ku buryo n'uwo babonye iyo babonye hari uwo bari gukubita batinya no kumutabara. Ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza bwo buvuga ko bari bazi ko hari ikibazo cy'ubujura gusa ngo ariko ngo cy'urugomo batari bakizi ngo bityo ngo bagiye kubikurikirana. Frujance ya Kizuwera haraturambura inkuru. Ngiye mu mbabare ni mungaragaze batazanyicira cyokoze. Nubwo babangamiwe bafite ubwoba bwo kuvuga ibibabaho. Na abaturage bo mu karere ka Kayunza mu mirenge icukurwamo amabuye y'agaciro abatuganira nabo muri Murama bavuga uburyo hari itsinda ryiyise imparata rigamije gucukura mu buryo butazwi aya mabuye ryibasira ngo rigakubita yewe ngo rikanica uritanzeho amakuru. Uyu riherutse gukubita akajyanwa mu bitaro agiye gushiramo umwuka aravuga uko byagenze afite ibikomere mu mutwi no ku maboko. Ibi ni ibikomere, iyi ni imibatira y'imihoro kuko bagendana imihoro. Ubwo arangije aravuga ati wowe ati n'ubundi banyitagoro ndaje nkwice nkohereze mu ijuru. Ubwo arangije arankubita arankomeretsa ankubita umuhoro mu mutwe urabona igikomere. Maze kunkubita umuhoro mu mutwe ubwenge nahise mbubura ndyama aho ngaho. Uyu nawe uherutse gupfushiriza umwana amarabira muri ibi birumbi aravuga uburyo yumvise izi mparata zigamba ngo zamusoje nyuma yo kumusanga mu mwobo yapfuye bikavugwa ko yagwiriwe n'ikirumbi. Nzawe kumushyingura ariko hagenda aho nyuze bati twamushuje ngo bahana amacesi ndimo ngenda mbyumva iryo tsinda. Izi mparata nubwo zizwi dore ko bamwe ngo ari abaturage batuye banazwi aho batuye ngo zikubita umuntu ku mugaragaro ntihagiri utinyuka kumukiza ngo nawe zitamumerira nabi nk'uyu ngo umugabo we aherutse gukubitwa nazo habura umukiza. Bamukubiteye hano haruguru ku isi bamukubita abantu bose bahagaze nk'uko bareba urumva bashobora kugukubitira hano bose baguhuriyeho ntagira umuntu utabara bose bagakomeza bakakureba ngo kugira ngo badahura nyine ngo bakabakubita nk'umuhoro urumva. Aba baturage bavuga ko izi mparata zanakuye umutima abayobozi bo hasi ngo ntawe ujya zivugaho ngo zirishyira zikizana baravuga ko bamenyereye ibizazo ngo kugusanga ucuruza zifata icyo zishaka. Inzego zo hasi zarananiwe n'abantu bigize ibirara gusa iryo tsinda rihabuye abantu pe gomba guhurira n'abahangaha ugaca iz'igihuru urumva ubatinya wirukanga baradukubita buri munsi ku buryo wasanga bagaritse umuntu hariya ntuna mutabare
ariko mu byukuri wareba abantu ukuntu bafite ubuhiri bafite ibyuma bafite ibintu byose ntabwo wajya kubigabiza cyangwa se yubonye bwije uhita ugira ubwoba ugakinga kugira ngo bataza ukiri ugifunguye bakaba bakubangamira abo bantu bitwa imarata niyo baguhahiye bakwishyura ku bushake nyima z'John Bosco umuyobozi w'akarere ka Kayunza avuga ko ikibazo cy'ubujura bw'amabuye y'agaciro cyo bukizi kandi bukomeje guhangana nacyo ariko kuba hiyongereyeho n'icyo kindi ngo bigiye gukurikiranwa vuba ibyo twabikurikirana kubera ko kuba yenda bitwara mu bundi buryo noneho bikaba birenze gucukura ayo mabuye y'agaciro mu buryo bw'ubukwakwita ubujura iyo myitwarire yindi nayo aba inzego zibishinzwe twakorana nazo gufata tukamenya impamvu iyo myitwarire ishobora kubaho gutyo ko ibyo twari tuzi nuko izo kese zijya zibaho iyo zimenyekanye abantu barafatwa bagakurikirana icyo ngicyo rero ni ikindi tumenye dushobora gukurikirana iryo tsinda ryiyise imparata harabandi TV na Radio One byagiye bibona bamugaye bakavuga ko ngo bamugajwe naryo ngo higeze kuba umukwabu wo kurishakisha ryakubise n'inzego z'umutekano ariko ibyo ngo byarangiye icyo gihe bibaza uburyo abantu bigira ibihazi kandi bafite aho batuye hazwi bakumva ari akazi k'inzigo z'uhijuru mu gushyigikira izo hasi mu kubikemura Frigence Kizuira TV1 Dukomeje n'andi makuru bamwe mu baturage bo mu murenge wa Gacaca na Cyuve yombi mu karere ka Musanze baravuga ko babangamye n'inama z'inteko z'abaturage zitangira zitinze bigatuma zirangira nijoro umuyobozi w'akarere ka Musanze ra muri janvier yavuze ko ikosa atari abayobozi ko ahubwo abaturage ari bo bakunze gukererwa kuza mu nama atanazi munyarugendo araturamburira inkuru Ikindi inama za nijoro bazigabanye bajye badutumira kare. Inteko z'abaturage n'inama zikunze kuba ku wa kabiri ahenshi zigatangira mu masaha 8 n'umwanya abaturage bahura n'abayobozi barimo nabo baturutse mu zindi nzego zitandukanye bakabaza niba bangamiye abo mu murenge wa Gacaca na Cyuve yombi yo mu karere ka Musanze barashimiza inama ariko kandi bagasaba ko zajya zitangira kare kugira ngo zirangire babone uko bashaka ibyo kurarira. Ibi barabihera ku rugero rwo kuri uyu wa kabiri ubwo bagombaga gusurwa n'umuyobozi wa karere n'abakozi bo muri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu bakageraho inama yagombaga kubera mu masaha 8 inama igatangira saa 9 n'abamwe bayobozi bakagera mu masaha 10 byabaye ngombwa kubera ko ndi umucuruzi ndi gushaka ibyambeshaho kandi nejo ndatanga imisoro ndavuga nika nze ndebe bakiriye ndebe uko nabona amafaranga kuzajya ntanga iki imisoro ikindi inama za nijoro bazigabanye bajye badutumira kare n'ubira cyarimo sinzi igihe bazatahira twahageze nge nahageze ubwanje saa 7 zuzuye ntegereje abayobozi kuko batubwiye ko hagira saa 8 tuhagezeho twahagere y'abayobozi batugezeho saa 8 n'igice bamwari nabageze saa 9 mwabibonaga ubwo rero iyo nama ya saa 9 wacuruza sanga uri wikorera ubwo rero nonera abaya masano ase umuntu udafite cyo kurya baragishakisha rya ubwo rero izo ningaruka nibwo ubona umwe atoronse akanyura hano mu bigoro ndakanyura hano mu bigoro ugasanga mu nama hasigaye mu busa nanga nimba ari saa 8 bavuze bayubahirize umuturage agutegereza kubura kandi ariho wamuhamagaye ubwo twakungona ibitekerezo kandi hakiri kare waje mu kazi kaje mu kazi ke ubu bwije ukangiye mu kazi k'izamu none ko nturose nanje kaba databuje kaba nkegereje wenda zigatangira saa 8 gutyo wenda ikajira aba wena nga saa 8 oya njewe mfita utwana dutoya ngiye kutureba uko dupfubye mfite two mu utumva hakiri kare wenda tugataha kare none ubu niho dutashe bwije nta bamwe basubiye batabajije aba baturage bakomeza bavuga ko izi nama zitangira zitinze ngo binabagiraho ingaruka zo kutabaza ibibazo byose baba bafite haruja ko baza abayobozi b'u Rwanda batugiye kuvuga iki ubwo waba wifite ikibazo mu mutima ushatse kuvuga none se wabona ugukore yagusunitse ukarenza hiki ibibazo dutanga batangira bwije noneho twe twagira ku murongo bakamanza ba mbere twebwe aba kabiri ntibaturebe utwatanga ibibazo ubwo bigasana aho birangiye nta gisubizo umuyobozi w'akarere ka Musanze bwana Arambuye janvier asa n'uwitana bamwana n'abaturage avuga ko ahubwo aribo bakunze gutinda kugera mu nama hari ibintu bibiri impande ebyiri twareba ntabwo tujya guhaguruka twavuganye n'ubuyobozi bwa hano abaturage baje barahagije akenshi rero ugasanga hari uwazindutse n'ibyo koko ahageze ya saha ya saa 8 yahawe ariko bageze ari nk'abaturage 20 abayobozi bati muhe mutegereje gatoya
turacyategereje abandi turacyakangura abandi kuko kandi birumvikana babanje mu mirimo itandukanye ngo ngo wenda waje akagera ku masaha icyo gihe ni no kureba na bagenzi bese koko yahageranye nabo so kuko dutegeza nta waza ngo mu nama inteko y'abaturage abantu 20 so baba bagikikuka mu mirimo itandukanye bakajya kwisuganya ayo masaha ageze ugasanga natwe nyine tuje batubwiye bati abaturage bamaze kuhagera mwaza so numva icyo twakora no gukangura abaturage niba twatanze na gahunda y'inama wenda nabo bakashyiramo akabaraga guhezuka na ya mirimo yabo bakagera kare hashoboka abaturage barashima kuba inama nyinshi zitakiba mbere ya saa sita ariko kandi bagasaba ko niba inama biteganyijwe kwitangira saa munani n'abayobozi bajya babyubahiriza kugira ngo babaze ibibazo baba bafite byose banatahe yakibona babone uko bashaka ibyo kurarira atanazi munyarugendo mu karere ka Musanze. Polisi y'u Rwanda irasaba abakoresha umuhanda by'umwihariko abamotari n'abanyonzi ko bakwiye kubaha no gukurikiza amategeko n'amabwiriza y'ikoreshwa ry'umuhanda mu rwego rwo kwirinda impanuka zihitana abantu. Ibi byatangajwe ubwo hakorwaga ubukangurambaga bwagera y'amahoro bugamije kurwanya impanuka zo mu muhanda. Kamere Ndikumana araturamburira inkuru. Impanuka zo mu mihanda ziba buri mwaka zirimo n'izitari nkeya ziterwa na moto ndetse n'amagare aho imibare ya polisi igaragaza ko kuva mu kwezi kwa mbere uyu mwaka kugeza mu kwa 11 impanuka zagizwemo uruhare na moto zatwaye ubuzima bw'abantu bagera ku 150 naho amagare atwara ubuzima bw'abantu bagera ku 183 mu gihe nk'icyo polisi y'u Rwanda n'abafatanyabikorwa bayo ndetse n'umujyi wa Kigali basubukuye ubukangurambaga bwagera y'amahoro bwari bwarasubizwe kubera icyorezo cya COVID-19 aho polisi ishishikariza abakoresha umuhanda kuba amategeko yawo ndetse no kubaha ubuzima bw'abagenzi ubwabo ndetse n'ubwabo batwaye. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ibikorwa remezo Merari Mpabwa n'amaguru yasabye abatwara moto n'amagare kwirinda impanuka kuko ari ukurinda ubuzima bwabo ndetse n'ubw'abandi. Ndagira ngo nibutse abatwara amagare ndetse na moto kubahiriza amategeko n'amabwiriza ajyanye n'imikoreshereze y'umuhanda birinda ibyatuma batakariza ubuzima bwabo mu mpanuka bakibuka ko iyo ugize impanuka cyangwa se iyo ugize navuga ngo iyo ugize uruhare mu kwirinda impanuka uburinze ubuzima bwawe uburinze ubuzima bwa bagenzi bawe uburinze ubuzima bw'abakoresha umuhanda ndetse uburinze ko iyo mpanuka yagira n'ingaruka ku mibereho y'umuryango wawe ushinzwe umunsi ku wundi. Cyakoze ibi byiciro bivugwaho guteza impanuka bavuga ko atari bose bica amategeko ko ahubwo hari bamwe muri bo bakora nabi nta byangombwa batazi no kubahiriza amategeko y'umuhanda ngo hari nabo usanga batayazi. Dukunda ubuzima bwacu tugakunda n'ubw'abaturage ntabwo twateza impanuka tubishaka natwe. Mu guteza impanuka buriya tuba turi mu muhanda turi abamotari ariko twese ntabwo buriya tuba dufite ubumenyi bwo gutwara kimwe n'ubwo tuba twese dufite ibyangombwa. Burya baravuga ngo umukobwa mu mwaga tukisha bose. Nagari ukuvuga ngo twese uko tungana gutya urabona harimo abakuze harimo abakiri bato ariko uko ntwara wenda sikuri yatwara ibyo byo rwose mu muhanda accident zibaho ibyinshi ukabibona ko nk'umumotari ari wiyiteye ugasanga umuntu afite icyangombwa nazi gusoma no kwandika wamwereka ngo kiriya cyapa kivuga ngo iki kwapingubira n'ibindiba kuko nabonye permise ngo urambaze iki. None se mu mujyi wa Kigali harimo abamotari benshi batwara ibinyabiziga atazi gusoma no kwandika ukibaza nuko yabonye permise bikakuyobera. Cyo ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi kintu gikomeye mu muhanda nubwo wagira ute kugira ngo uzavuge ngo bazubahiriza ngo amabwiriza ari mu muhanda nshobora kuyubahiriza ariko wa wunduzi ko hari ibyaha yikeka kubyubahiriza n'ibishoboka ntabwo uzamuhagari kuri polisi ngo ahagarare kandi azi ko hari amakosa arimo. Umuyobozi wa polisi y'u Rwanda IGP Dani Munyuza avuga ko bikwiye gukomeza kwiga no kubahiriza amategeko y'umuhanda kuko ari ukurengera ubuzima kandi ko polisi izashimishwa no kubona impanuka zikomeza kugenda zigabanuka. Hari ibyo tugomba kwirinda mu gihe dutwara ikinyabiziga. Hari n'ibyo tugomba kwirinda tudatwaye ibinyabiziga ariko dukoresha imihanda. Imihanda iri mu mujyi wa Kigali n'ahandi hose mu gihugu cyacu. Ubwo nitwigisha cyane tukiga cyane tukubahiriza amategeko y'umuhanda impanuka zagabanyuka ubuzima bw'abantu bwahitanwaga n'impanuka tuburengere nitwongera guhura tuzabaha ripoti tuzabaha raporo tubabwira tuti doraho turi mu 2022 doraho turi
2023 impanuka zaragabanyutse kandi bizadushimisha. Zimwe mu mpamvu zisabwa kwirinda zibutswa abatwara ibinyabiziga n'abakoresha umuhanda zirimo gutwara ibinyabiziga nta byangombwa, ngo hakaba n'abanyamaguru bambukiranye imihanda uko bishakiye gutwara umubare urenze, hamwe no kutubahiriza ibyapa ndetse na bamwe ngo batwara ibinyabiziga basinze. Camille Ndikumana, TV1. Abaturage barenga 200 bo mu murenge wa Musanze mu karere ka Musanze baravuga ko umubitsi w'ikimina cyabo agiye kubarisha nabi iminsi mikuru nyuma yo gutorokana amafaranga yabo angana na miliyoni 17. Atanazi munyarugendo araturamburira inkuru. Abanyamuryango b'itsinda ryo kubitsa no kugurizanya ryitwa Twiteza imbere ryo mu kagari ka Cyabagarura ku murenge wa Musanze wa karere ka Musanze rigizwe n'abarenga 200 ryari rimaze kwizigamira amafaranga arenga miliyoni 17 bategereje kuzayagabana mu minsi mikuru tariki 22 z'uku kwezi. Ku wa mbere w'iki cyumweru kigiye kurangira, abanyamuryango baryo batunguwe no guhamagarwa n'umugore wari umubitsi waryo Twizera Imana Inosa, ababwira ko yamubuze abasaba kujyana nabo kuri banki kureba niba tajyanye amafaranga yabo bahageze koko basanga yayarenganye. Umugambwa ati none reka tube dutegereje ture ko ari butahe atarije yaba yarayi ariko ari butahe. Ubwo nibwo natwe twahise tubimenya duhita tumenya yuko umugabo yagiye atorokanya amafaranga yawe. Nkuba ari nk'abakecuru adashobe abona ko dufaranga giye kubagara, natwe tukiri bato natwe n'ikiyede kiratuvuna dufaranga twacu tubonetse byarushaho kuba byiza. Nakotezaga n'abakazana banje ni 120 nakotezaga 2 bya buri cumweru kagira ngo ko ndi umupfakazi binteze imbere, none babishubije inyuma natangiraga amafaranga mituweli ku gihe, none tubona baduci intege n'abanyeshi baduci intege nk'ubure batuvuye kuri polisi tugeze hano ducitse intege tubuze n'ubwaja mu rugo twicaye hano kuri Rwebeya. Ubwo mbese ubwo neza ningeje 520 baramwizeye ure nkanye ndagije kwiga vuba navuze nireka nje mugakopera kugiranirwa imihanda ndebe ko nagura na kamashini rero nayo kotezaga 2 ningejeje 104 narirongeraho 12 ngahe nkagura imashini rero turadusubije inyuma tugiye kwa mayibubu. Hanyuma muracari batoya kuki mudakorana n'ibigo by'imari n'udusako ngo tubagurize munabare mu bika amafaranga hizewe? Eh natwe ubutumenye ubwenge ubu ngubu natunguye turadukosoye ariko ubu ngubu ntago tuzongera kwizera. Aba bavuga ko bari baramugiriye icyizere cyane ko yari umudiyakoni n'umugore w'akaba umuhanuzi, bagasaba ko yakurikiranwa akabishura amafaranga yabo yabura hagatezwa imitungo ye. Twari twaramwizeye kubera ko ari umukire aregana n'umudiyakoni arasengana n'umugore we n'umuhanuzi barahanuraga ibintu bigakomeye. Ayo icyizere twakimutakarije rwose byarangiye. Nuko uja turasenga imana zacu zadusubiza tukanyurwa tutanasubizwa tuka mudukorera ubuvugizi nk'ubuyobozi rwose nyagasani. Afite n'imirima none yasezeranye n'umugore we rwose mana mugende mubikoremo mu abayobozi rwose mutugwaneho turapfuye turarangira. Yakomeza kubura simo kimwe umugore we barasezeranye ivanga mutungo bakaba afite amazo 2 n'igipangu abana be bakaje hamwe ahandi hamwe akatwishura. Bakomeza bavuga ko uwo mudiyakoni ngo agiye kubarisha nabi iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani. Ego barayisha rwose twakotezaga tukagabana neza nta kibazo dufite tukajya Noheli na bonane ariko ubu ngubu. Ubu mbese nabwo tuzi ikintu turi bubeho ubu nakotezaga 10,000 bya buri iki bya buri cumweru. Barayiyishe none si nk'ubu ngubu ko we nari nazashaka nkaba nashakira n'umwana nakomugurira ndacakamuguriye. Barabyangije cyane kuko buriya nyine nandi guteganya yuko ku munsi mukuru nzarya umunsi mukuru neza nishimye ndi guseka n'abana banjye n'umuryango wanjye ariko ubu ngubu birarangiye ubusi nzirwa mu buri ndyamye menya nzaje no gusaba wako ku munsi mukuru. Umuyobozi w'akagari ka Cyabagarura bwana niyo yita Ari avuga ko ikibazo cy'abamuri bimina cyakemurwa n'uko byahabwa ubuzima gatozi nk'amakoperative. Ndakeka ko banki zose zo mu Rwanda zirizewe nahe kwitera yarari harizewe ahubwo ikibazo ubunyangamugayo bw'abayabika n'icyo kibazo. Ahubwo icyo nk'ubuyobozi tugiye gukora tugiye kureba uburyo ibintu byanozwa neza dufatanye n'abahagarariye ibimina tubigenzure dukorane inama n'abanyamuryango noneho turi uburyo nk'uko mubivuze habaho uburyo bwo gucunga uwo mutungo dushingiye ku bunyangamugayo bw'umuntu bwo kuwupima biragora ariko nanone habeho garidefo ku buryo ikimina niba kigihari gifite abantu bagera kuri 200 habeho komite ishinzwe gucunga uwo mutungo habe na komite ngenzuzi. Turifuza ko
arase yashiraho nk'amabwiriza agenga ibimina kuko nabyo ngira ngo biri mu nshingano zayo. Ikibazo cy'ababitsi b'ibimina bambura abanyamuryango babyo gikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu, gusa bamwe bagatanga inama yuko umuntu umwe gusa atakagize uburenganzira bwo gukura amafaranga y'ikimina kuri konti. Bamwe bati ari nk'abatanu hari igihe bose batahemukira rimwe. Umva ko ari kugera muri za Tanzania mu mukurikirane. Oya ntabwo ndaka amafaranga njye garambabaye. Atanazi umunyarugendo mu karere ka Musanze. Mukomeje gukurikira kuri TV1, mushaka gukurikira kandi mukoresheje application TV1 Prime cyangwa Facebook Live. Mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Murama mu karere ka Gasabo hari umugore witwa Amaru Farida wiyahuye atabarwa n'abaturage atarapfa. Abaturage b'uyu muturage wiyahuye babwiye TV na Radio 1 ko yiyahuye akoresheje umuti wica udusimba turya ibihingwa witwa Kiyoda. Peter Clevan Zeimana haraturambura inkuru. Mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo by'umwihariko mu kagari ka Murama mu mudugudu wa Binunga niho uwitwa Mahoro Farida bahimba PC wiyahuye agatabarwa n'abaturage atarapfa yaratuye. Uwo yarabereye mu nzu niwe wa mbere wamenye aya makuru yuko Farida yiyahuye. Ndamubwira ni PC ntibimeze biti ngo ngwino nkubwire. Mu gihe nari nagiye ngo anyumvishe ikibazo afite nagiye kubona mbona agarutsemo hano mu gikari aryamye muri dusha arampamagara. Bo aryamyemo mpamagaye ndagenda ndamureba ndamuterura mbona ameze nabi ndamubwira PC ibintu wanyweye ni biki ntiwanyweye ibirike rusangira na Patrick none birakwishye usigaye uri umusinzi nge niko namubwiye ko numvaga ibintu binukira ntazi umwuka wabyo noneho mu gihe mutwaye mukomezanyije iwiwe mu rugo hari umupapura ahangaho yambwiye ngo ntago ngo ari inzoga yanywe ngo yiyahuye. TV na Radio 1 byabashije kubona amashusho agaragaza uwo Mahoro Farida ari gutabarwa n'abaturage ubwo yari amaze kwiyahura. Abaturage bagerageje kumuha amata ngo bamuzanzamure ubundi ahita ajyanwa ku kigo nderabuzima cya Kinyinya. Abaturage bageza aho yiyahuriye babwiye TV na Radio 1 uko yakoresheje umuti wica udusimba Kiyoda. Ni ya Kiyoda imwe iri mu ducupa dufunze bahungirisha imyaka. Twinjiye mu nzu dusanga aryamye ku buriri ari kugaragurika imbere ye hateretse agacupa karimo umuti wa ugaragara nka Kiyoda. Ngo nta kibazo kizwi yaba yarafitanye n'uwo bashakanye na cyane ko uyu wa Mahoro Farida afite abana babiri b'impanga. Gusa abaturage baha Ikinyinya baturanye nawe bakavuga ko nta ukwiye gufata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima. Twumva ibyo bintu atari sawa, twumva atari byiza rwose. Abagiye bagerageza kuba babafite ikibazo yaje kibwira mugenzi we akareka kwiyahura. Baramubwira ati umudamu wawe ko yiyahuye hari ikibazo mufitanye. Mugabo aravuga ati nta kibazo dufitanye. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo ntibwigize buboneka kuko inshuro zose umunyamakuru yahamagaye uyobora umurenge wa Kinyinya ntago yafataga telefone. Icyakora bwana Tuyishime Jean Pacifique wasigaye mu nshingano zo kuyobora akagari ka Murama ari naho uyu muturage wiyahuye yaratuye yabwiye TV na Radio 1 uko aya makuru nabo bayamenye ubu ngo bari kumukurikiranira kwa muganga. Twabimenye ariko kuko cyabanje n'ubutabazi bw'ibanze ubu ari kwa muganga nanjye ndi kumanuka njyayo. Aracyari kuri Centre de Santé niho bari kumwakira ubwo nibabona bikomeye bashobora kumuha transfer ariko nanjye niho ndi kujya. Na Radio 1 byabashije kugera aho uyu nguyu yageragereje kwiyahura biragaragara ko bamuhaye amata ngaya ni amata y'inyange bamuhaye kugira ngo yongere kuzanzamuka. Kariya ni agacupa karimo imiti iterwa imyaka uwo muti uzwi nka Kiyoda ni nawo yakoresheje anwa kugira ngo yiyambure ubuzima. Peter Crevanize y'Imana TV1. Mu karere ka Karongi mu murenge wa Mubuga ababyeyi baravuga ko hari abana bafite ubumuga bwiganjemo ubwo mu mutwe badahabwa uburenganzira bwo kwiga bitewe nuko nta mashuri yihariye afite abarimu bashobora kwigisha abo bana ahari. Ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Karongi hashize iminsi itatu ntacyo bushaka gutangaza kucyo buri gukora cyangwa ngo bugiye gukora ngo abo bana babone ishuri nk'abandi. Daniel Dushimo Murimyi haraturamburira inkuru. Se kuba mukingiranye se ko nawe
tubana na cicuro. Abamwe mu batuye mu murenge wa Mubuga wa karere ka Karongi mu kiganiro bari kujyana na TV na Radio 1 nibyo bavuga byumvikanisha ko ari abana bafite umuga bwo mu mutwe bakivutswe uburenganzira bwo kwiga n'ubundi ahakaba n'abamara igihe kinini bakingeranwa mu nzu barabuze ubito bihagije. Umwana mfite w'imyaka 10 ahuruza ibuye rigwa mu ishyamba noneho ribariguye ku mwana w'umuturanyi kubera ko yari umugabo amwiruka umwana aramucika amubuze ngiye waramfata ahita nkubita urushyi ngo icyo cyana cyanjye ngo ninjye ngo nkijyana hirya ngo kubera ko mfite ubana n'ubumuga bari mu nzu ngo ninjye nkikingirana ngo hamwe ngo nikiri mu nzu ngo gifite ubumuga. Umuntu akabyara umwana koze imyaka 5 ataragenda n'ubundi ntago ahe kumwana imyaka 5 ngo ujye kumuhingana cyangwa ujye kumucishisha cyangwa ujye kumudeyana ushita bo kumukingirana da ukamusiga mu nzu. Abakingiranwa mu nzu akeshi ntibabashoboye kwigenza ariko na bagenzi babo bashoboye kwigenza bagakwiye kuba bose bagana ishuri hari aho usanga birirwa bavunga ku musozi nyamara abavandimwe babo bo bagiye kwiga. Ariko ikibazo dufite nta bana bafite ubumuga twabuze abarimu babo kandi ubwanjye nk'uyu afite imyaka 10 uriya mwana wabona nzamushobora gute nkabayesa gucika urabireba buriya nzamushobora gute kukwera hanye ndamufite ngo ni ukuvuga ngo ujije imyaka 9 utazi ko yaba afite imyaka 9 ubwo rero n'uwo ngo bajya kukuzana nawe ndumva ari nko mu myaka 9 ariko ubuzima bwabo babona bugoye. Ku rundi ruhande ariko hari ababyeyi bohereza abana bafite ubumuga bwo mu mutwe kwiga hakaba ibigo by'amashuri bibakira ariko abo bana bikagaragara ko ngo abarimu badashoboye kubitaho uko bikwiye by'umwihariko mu murenge wa Mubuga. Ababyeyi barasaba ko bahabwa ishuri rifite abarimu bafite ubumenyi bwo kwigisha abana bafite ubumuga bwo mu mutwe. Turifuza ko abo bana niba ari mu mudugudu cyangwa ari mu kagari niba ari ukubigisha ishuri ryabo cyangwa umwanya wabo bakagira ahantu mbega abo bana bagomba kujya bajya bazi ko abo bana n'ubundi ari abana babanye n'ubumuga cyangwa se babanye n'ubuzima bwabo buke. Mubafashe nabo bajye mu bandi bana nk'abo njya numva bavuga ku maradiyo nabo leta ifasha bakiga bakagira hamwe nk'abo bana bameze kurangira numva ko hari ahantu bateranira nk'ikigo bakabigisha. Kuko twebwe naya hari nayo mbona ubundi hano. Ku ruhande rw'akarere ka Karongi kirinze kugira icyo gatangaza kuri iki kibazo cy'abana bafite ubumuga bwo mu mutwe babuze aho biga. Umuyobozi wako wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage ari no ufite mu nshingano uburezi muri aka karere TV na Radio 1 bitunganyije inkuru ku munsi wa gatatu bimwatsa amakuru yirinda kugira ijambo na rimwe atangaza. Byiyambaje Meya Mukarutesi Vestina nawe ntiyagira icyo atangaza. Iki kibazo cy'abana bafite ubumuga bwo mu mutwe barengeje imyaka 10 y'ubukure bataragana ishuri kiri kugarukwa mu gihe ubushakashatsi bw'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare ku buzima n'imibereho mu Rwanda ubuheruka bwa 2019-2020 bugaragaza ko mu karere ka Karongi 16% by'abagejeje igihe cyo kwiga guhera mu mashuri abanza batigeze bakandagira mu ishuri. Ni ukuvuga abafite imyaka 6 y'ubukure gusubiza hejuru. Aba bo mu murenge wa Mubuga bafite ubumuga bwo mu mutwe bari gusabirwa ubuvugizi ngo boherezwe abarimu bihariye babitaho mu mashuri abanza nabo bari muri abo 16% batarakandagira mu ishuri. Daniel Dushimu Muremyi mu karere ka Karongi. Hari abaturage bavuga ko batewe impungenge na envelope bapfunyikirwa mu ibiribwa n'abacuruzi zitujuje ubuziranenge aho ngo hari ubwo usanga zanditseho n'ikaramu izindi ugasangamo irangi nyamara ngo bikirengagizwa hagashyirwamo ibyo abaturage barya. Ibi rero abaturage bakavuga ko bibateye impungenge ko bashobora kuhandurira indwara ziterwa n'umwanda. Peter Clever Nizeyimana araturambiriye inkuru. Mu mwaka wa 2018 nibwo leta y'u Rwanda yatangiye gahunda yo guca amasashi inashyiraho itegeko rihana uyakoresha ndetse n'uyazana mu gihugu mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije. Nyuma y'iyi myaka hatangiye urugamba rwo gushaka ibyasimbura aya masashi yapfunyikogwamo ibiribwa n'ibindi. Hagiye haza envelope ariko nazo ugasanga ntizihagije ku isoko kugeza ubwo ubu hari abaturage batangiye kujya bazikorera mu mapuro zisanzwe. Yee bamagurwa rero babikoresha kore bakora igikoma bakora igikoma ya kore none yakora kabari bafunikisha zamumuzi gafata ubwo nize bayo za envelope bagenda bagura kuko ngo ziruta amashashi zibyuzenenge ku mashashi bitateye indwara. Izi rero kandi ngo ziteye impungenge abaturage bazipfunyikirwamo ibiribwa kuko ziba zanditseho n'ikaramu.
ibyo bavuga ko iyo byivanze n'ibihahwa birimo amavuta baba bafite impungenge ko byabatera indwara. Ejo natumye umwana kugura akantu sanga kanditseho mwimbere handitsemo ibintu arimo namarange. Urumva sinize ibintu by'ubuziranenge cyangwa cyo ariko nshobora kuba ko ari ibintu bibi. Nshobora kutarwara cyangwa singaragaza ibimenyetso by'uburwayi ko wenda leta nshobora kuzarwara. Simbizi wenda ababizi wenda barabizi. Ariko kuri njye nabonye atari byiza ku buzima bw'umuntu. Nyine n'izi ngizi ziba zikoreshejwe na mashini nazo zishobora gutera indwara. Bitewe n'abantu baba bagiye bazifatafataho. Nizo zandikishijwe ikaramu nazo zishobora gutera indwara bitewe na biriya bikaramu nyine biba biriho. Nkuko ushobora gufata irindazi riba rifite amavuta. Rero ushyizemo byandikishijwe niyo kamwe urumva hari mikorobe zijyaho umuntu ataze wenda ushobora kuba warwara indwara utazi. Hari abacuruzi bavuga ko impamvu bakoresha izi envelope bikorera mu mpapuro zisanzwe ari uko zihendutse ugereranyije na nkeya zimwe za kaki ziri ku isoko. Ziba zihenze izo nziza bagakoresha izo ngizo zihendutse. Ukwizi bazikuraho noneho izo ngizo zihenze bakagabanya ibiciro. Buri wese akisanga nyine ahashoboye. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije Rema Madame Juliet Kabera yabwiye TV na Radio One uko abapfunyika muri izi envelope ziba zitujuje ubuziranenge bifatwa nk'aho n'ibicuruzwa bafite biba bitujuje ubuziranenge. Icyakora Juliet uyobora Rema akavuga ko ubu hari no gushakwa ukuntu envelope abaturage bapfunyikirwamo zakiyongera ku isoko. Nubwo uyu muyobozi adatangaza igihe nyakuri envelope zihagije zizaba zabonekeye. Buri gicuruzwa kigira uburyo gipfunyikwamo kugira ngo standards zubahirizwe. Ibicuruzwa iyo bitubahirije standards ndumva hari inzego zibigenzura kureba ko standards zubahirijwe. Niba apfunyitse na rugero umugati se cyangwa se n'ibindi bicuruzwa bitubahirije standards, icyo gicuruzwa ntabwo ubundi cyakagombye kuba kiri ku isoko kandi leta yacu ifite uburyo ibikurikirana. Nta kabuza ko hari umubare munini w'abaturage bahaha ibyo kurya bagapfunyikirwa muri izi envelope zakozwe n'abaturage mu buryo busanzwe aho ziba zitanizewe ubuziranenge bwazo. Nta gushidikanya ko rero n'ubundi zishobora gukurura umwanda nimba izi mpapuro zikorwamo izi envelope ziba zandikishije n'ikaramu zigakorwaho na buri wese nyamara bagahindukira bakazishyiramo ibyo kurya. Uyu nawo ngo ni umwanda ushobora kuzagira ingaruka ku baturage mu bihe bizaza. Peter Crevanizeyimana, TV One.